inkuru zitari nziza zo zavuzwe n'abashakaga kuzivuga ariko gahunda yacu kwari gutanga imodoka uyu munsi turiho kandi ratanzwe so nje nta muntu twigeze duhura amubwira ko imodoka idahari imodoka ngiye nyirayagiye kuyigendamo kandi mwarakoze cyane nayo yari support ndacyashima imana cyane kuva ku itariki ya mbere kwa kane ndashima imana cyane ko ari jyewe watsinze kuko ntago byari byoroshe ngo 2020 nguvuge ngo nzatsinda noneho mbone igihembo kimodoka ikindi muri sinema nibwo hatanzwe igihembo gikomeye cyane nk'iki rero navuga ngo ni intambwe ikomeye cyane tugezeho nk'amaseneyaste ikindi ni umugisha ukomeye kuba ari jyewe bihereyeho ntabwo ari njyewe watumaga imodoka idatangwa imodoka yari yaratanzwe ahubwo hari kubahirizwa ibisabwa kugira ngo imodoka igishyikirizwe nyirayo kandi this was the last time kugira ngo the right time kugira ngo imodoka itangwe ntabwo yakererewe ibintu byari biri gushyirwa mu bikorwa kugira ngo imodoka itangwe rero ngiye sinumva izosaga mpamuvuga izari sheko uwitwa Bahavu yagiye muri libe bagiye gutanga ikirego ese nka nk'umuyobozi warima cyari ikirego cy'iki byari byagenze gute kugira ngo uwe ajye gutanga ikirego ntago mbizi ko araki umuntu yarezwe arahamagazwa kitaba kandi sinigeze mpamagazwa bishobora kuba byari story Jackson iki wavuga ko kuba award tegura hari imbuza avuga ko byo zatakaza credibility muri edition zitaha niki wavuga ko ari award zaho muzamahanga uvuze award yarabaye nyuma hakurikira inkuru zitari nziza z'imodoka niki wakisiza abanyarwanda nako kuna sinema y'abanyarwanda inkuru zitari nziza zo zavuzwe n'abashakaga kuzivuga ariko gahunda yacu kwari gutanga imodoka uyu munsi turiho kandi ratanzwe so nje nta muntu twigeze duhura amubwira ko imodoka idahari imodoka ngiye nyirayagiye kuyigendamo kandi mwarakoze cyane nayo yari support none se Jackson hari igihe kigize kibaho wowe ubwawe wandika letre yibutsa ndori safaris gutanga imodoka nk'uko yari yabyiyemeje iriya letre wandikaga yari iki koko nimba nta kibazo cyari kirimo kandi ari ikigihe mwari mwateganyije yaribukijwe nyine yaribukijwe mbere yo kurya urabanza ugateka wabimwibukije nta kibazo kirimo mbere yo kurya urateka ariko urumva ushobora guteka utarasonza bikaza gushyushonje yagize amasezerano harimo ko bahava agomba kuba amazi mu modoka mu gihe ayahe masezerano ndagira ati amezi 12 wayibonye ukuntu imeze ibi bizamaraho umwaka mu gihe byabivuyeho byagenda gute umwaka utageze ibyo bireba hagati ya ntago ndi hano ngo mvuge kontra ya ndori na bahavu no ndori na bahavu afite aya masezerano azabagenga muri uyu mwaka ariko ishusho niyo yabahuje oya ishusho ati akazi kacu kararangiye yes ikindi gihe uzamaza ku bijyanye n'iyi modoka uzaba uri kumemekera uzaba urengana murakoze cyane tuzongera guhura muri abagiye gutanga banza yatse hano yo kubanza hano yatse umunsi ni nari bugendamo ko nta kandi bayimuhereza nk'uko mubibona Bahavu Jeannette akaba yagiye mu modoka yiwe yatsindiye muri Lima nk'umukinnyi wa mbere mu Rwanda wa sinema Bahavu wakiriye gute noneho kuba uyu munsi wakiriye imodoka yawe nk'igihembo watsindiye muri sinema nyarwanda wigitse abantu ni igitangaza ndacyashima imana cyane kuva ku itariki ya mbere kwa kane ndashima imana cyane ko ari jyewe watsinze kuko
ntago byari byoroshe ngo 2020 ngo uvuge ngo nzatsinda noneho mbone igihembo kimodoka ikindi muri sinema nibwo hatanzwe igihembo gikomeye cyane nk'iki rero navuga ngo ni intambwe ikomeye cyane tugezeho nk'amaseneyaste ikindi ni umugisha ukomeye kuba ari gihe bihereyeho imodoka yaye yakuvunya ariko kwigeraho ntago navuga ko yamvunye kuko nakoze n'ubundi nk'uko nk'ibyo nagombaga gukora yes ni imodoka akurikiwe n'ibintu byinshi haba kuri wowe ubwawe ndetse no mu binyamakuru byinshi twaravuze turavuga kabisa kubera ko hari habayemo ikibazo kuko ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa kane watsindiye imodoka ni wayihabwa bagwa ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa kane nabwo imodoka ni wayibona uyibonye ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa gatano habaye hubyisha hari habaye ikiye kibazo wasobanurira abantu ko hari n'abantu bagufasha kutari avuga yuko utashobotse kubera ko imodoka we yanze bimeze bite dusobanurire kuri ako kantu ikibazo cyari cyabayemo habanje kuzamo mananiza muri contract ndanashimira cyane umunyamakuru DC discrema niyo washoboye ko kubona iyo contract kandi bizwi yageze ku banyamakuru benshi ariko ntibashobora kuyibwira abantu ahubwo abantu bagakomeza bumva ko iye nanzi modoka iblandings ariko mu byukuri ntago ari cyo cyari kibazo ntago branding yari kibazo ahubwo ikibazo cyari amasezerano akurikiye ari nayo twafashe nyine igiye kugira ngo tuyakure mu nzira hanyuma dukoranye contract zagiye zisohoka ni nyinshi hariyo twabonye ivuga yuko Bahavu Jeanette agomba gufata imodoka ikaba iblandings akazajya kira ku mbuga ze nkoranyambaga ariko nta kindi kintu giherekeje ya modoka haba ikinamba haba essence haba icyo ari cyo cyose kigomba kugenda ku modoka tuza kubona n'indi contract ivuga yuko yemerewe kuba yahabwa essence yahabwa ikinamba ndetse n'ibindi bigiye bigenda ku modoka iryo izo contract zari zitandukanye gute zose wari wazisomye ntago numvise neza ko zari zimeze gusa kubakurikiye ndabizi ko DC ni umuntu bakurikiye cyane yakurikiye cyane ibya runo rugendo rwa nyuma yuko nsinze ubwo contract yabasomeye nanjye niyo nabonye ni nayo twavuguruye yes nawe wari uyizi yego nari nayibonye umuntu yavuga ko hari ikibazo ufitanye na Allia kuru oya nta kibazo na kimwe ko byakunda kuvuga ko uwe na Allia kuru ari watuma gutaho ni imodoka yawe bimeze bitse ikibazo cyanyuma ikibazo cyanyuma ntago nibaza ko yaba ari impamvu oya byabikemutse kubera ubuyobozi cyane ubwumvikane usanzwe ke murakoze cyane ikibazo cyanyuma ikibazo cyanyuma kiragira kiti wagiye muri ribu cyanago wagiyeyo sorry ikibazo cyanyuma kiragira kiti imodoka ubaka kanya urayibonye contract ivuga yuko muzakora mitation nyuma ya mezi 12 niko bimeze cyangwa siko bimeze navuga ngo contract nibanga hagati ya ngendo safaris ndetse narima yateguye rushanwa rero ibyo ngibyo ntago nabivugaho ibikubiye muri contract ahubwo keretse mubibajije wenda abandi ngo twakora Allia kuri imodoka iratanzwe uriyumva gute ndibaza ko sagirangiye ntasaga ariko yari ihari saga se yari irihe bavuga ko ngo ari wowe utuma imodoka imwe idatangwa ntabwo ari njye we watumaga imodoka idatangwa imodoka yari yaratanzwe ahubwo hari kubahirizwa ibisabwa kugira ngo imodoka igishyikirizwe nyirayo kandi this was the last time kugira ngo the right time kugira ngo imodoka itangwe ntabwo yakererewe ibintu byari biri gushyirwa mu bikorwa kugira ngo imodoka itangwe rero ngiye sinumva izo saga mpamuvuga izari Nyitangazamakuru twavuga ko ariho hari saga tubona ribu yagiye muri ribu nyuma tubona koze ikiganiro nyine haza n'ibivugwa yuko hagati yanyu mutegeze mubyishimira aka kanya mu muje kwebwe ntabyo twigeze tuvuga ariko nta byumwize mu ubuhubwo mushaka kwa mwarabibonye mukavuga tuko biri kose nkurikije ukuntu bino bintu bigenze ntago buri aba Allia cyangwa baruna akaba byishimiye ariko mu byukuri twe ntacyo musubiye tuvuga iriya myitwarire ni myiza yagaragaje ntabwo nge nshinzwe gukujajinga imyitwarire y'umuntu imyitwarire na judginga ni imyitwarire yacu nkarimo cyangwa yanjye ku giti cyanjye ariko ku wundi muntu ntekereza bitari mu nshingano zanjye kujajinga undi muntu n'ubundi byari muri kontra mbere nibyo bizakomeza kubahirizwa azakomeza kwamamaza ndo bisafarizi bako mwaka urangiye cyangwa ari cyahindutse ibyo ngibyo muri kubimbaza nkanjye nka Allia kandi ntago ndi umuvugizi w'ishusho
so nuko uvuga sindi numuvugizi wa Bahavu ngiye nari mfite akazi runaka nchinzwe muri rima nk'umunyamuryango wa Ishusho Art urumva rero kugirango nze gutangira gusobanura uko amasezerano yarameze uko ameze uko ndumva atari bintu ukurikije role wari ufite muri rino rushanwa rya rima nibyo bakubazaga ahubwo umvaga banotarengeraga ntabwo navuga ko barengeraga kuko impamvu baba babimbaza bumva ko ngomba kubibasobanurira kandi ntekereza ko nakoze igikwiye kugeze kuvirushanwa ryatangira kugeza ari narangiye numva narakoze igikwiye nk'umuntu so ibyo kuba barabimbazaga bari bafite right kubimbaza kuko babimbonyemo usanye abanyamahanga baba bakina filime bo muri Nigeria ariko nubundi bava gushinja yuko utigeze n'amakantu agakigeze bafashe ngo bashe kuganira abakora izo collab wenda kuba yamukinisha muri filime nawe kuki wenda utagerageje ngo ugure baganire niba ataraganire nawe nuko atashatse kuganira nawe kuko nanjye kugira ngo mbe narabaproachinze nkabageza ahangaha nta muntu ugeza ampa opportunity nk'iyo nge nahaye abandi kugira ngo mpure nabo nkuvuga ngo narabitigise mpura nabo nta n'umuntu wabanzaniye ngo mpure nawe noneho kuba nge narabazanye kugira ngo bahure n'abantu barangiza bo bakilimita ntibagiye guhura nabo niba atarahuye nabo simbizi gusa bagize abo bahura nabo bahuye nabo kuko hari abantu benshi bagiye babona amafoto y'abakinnyi out there kandi bari kumwe nabo rero kuba ataragiye guhura nawe cyaba ari ikibazo cye ntago cyaba ari ikibazo cyanjye kubatahuye n'umuntu kuko nanjye njya guhura nabo ngomba amenye no nomba ahurize hamwe mbazane mu Rwanda nta muntu ugeze amfata ukuboko ngo agende ngo avuge ngo ngaba abantu bantu ngohura nabo mfite ukuntu nabatigise no kuborohereza ukanabazana ukabashyira hariya bakajyana mu bikorwa runaka hari hari after party yagombaga guhuriramo abantu yo after party niba taragiye mu ngohure n'umuntu ashaka guhura nawe ni ikibazo cye ntago ari cyanjye abari batekereza ko byerekanye ishusho mbi kuri ino company yateguye ano marushanwa nawe kubibona ko byaratinze gutanga ibihembo gutinda gutanga ibihembo gute kuri modoka yaratinze gutangwa bivuga ko byerekanye ishusho mbi kuri irima niko nabo erega ntago umuntu wari butsinde irushanwa yarazwi mbere yuko irushanwa ritangira nubwo ngo iyo umuntu atsinze irushanwa hari amategeko noneho abagiye gutangira kugira ngo bayumvikaneho niba mara kuyumvikanaho akurikizwe yaba ndori yaba no kuri Bahavu kandi nibyo byawe biri gukorwa kandi birangiye neza ntibirangiye neza se hari ubwo imodoka iturutse mu yindi kampani ngize gutanga nuko aho yari guturuka n'ubundi niho iturutse Allia kuri tuzamubona reka turekera yeah always okay thank you bonne chance merci.